wakagombye gukemura ikibazo cyacu ni perezida ariko twebwe nta buvugizi twabona bwa mugeraho kereka nkamwe mutuvugiye yenda na abanyamuryango ba Copriki Cyunuzi ihinga umuceri mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Kirehe na karere ka Ngoma mu gishanga cya Cyunuzi bakomeje gutabaza nyuma yaho bavuga ko batigeze bagira uruhare mu kwitorera umuyobozi kuri ubu bikaba bikomeje kubageraho ingaruka zikomeye bitewe n'ibyemezo uwo muyobozi akomeje kugenda afata Narumvise ko ubwo president ari president ngo nibushayija uburyo yaje ngo ntumbaze ubundi ari executive muri nyamurama kumva ngo ngo yabaye umuhinzi n'ubu nimo ahubwo kwengeza impazi uwo nyine unabura uyumva muhe muri imaye n'ubushobozi bwo guyobora eh kubera ko twebwe tutamutoye ntabwo bamushyize ku murongo ngo bamwamamaze bati abaturage mwitirimo umuyobozi mugomba gutora ntabwo tumwemera kubera ko tutigeze tumutora twebwe nta ingoma nakire eh kuri ingoma nakire rero no kuvuga ngo twebwe abaturage n'ubundi ntabwo twamutoye bakomeza bagaragaza ku ikoperative nta kikibamariye ahubwo inyungu zirimo kwigira mu mufuka w'umuyobozi ndetse n'abamufashije kujyaho nta wanze kuyobora ariko bagiye bajye gufata imyanzuro bagisha inama inteko bagisha inama abahinzi yuko niba bene ibihombo nk'ibyo byo turimo ubusi byo turimo u president vice president azi hano azi ngaruka yabyo ariko umusaruro uzaboneka tegeke uko ashaka agene uko ashaka ubwo rero wasanga ni ibihombo gusa baratugenzurira bakareba bakabona duhombye nyine ubwo nibo babitugenera tukubakatuganiriza amaherezo nta kindi nyine nuko nitumara guhomba tuzabihagarika wakora ikindi gihe nka tuvugira ko cooperative yacu itagenda neza kubera abayobozi barimo kubera ko abahinzi ntabwo bafashwe neza kubera abaperezidanti amasoko abashakira umuceri nukuza bakatugenera igiciro ntabwo baduha ku giciro kigezwe nuko umva ibyo byose ni ubuvugizi mwagenda mukatuvugira ko abahinzi bakandamizwa kubera ko nta soko ashaka hirya no hino ahubwo we ni ukuvuga ngo nta handi mwemereye kugurisha kereka ku Rwanda kwa Nkubiri kuri iki kibazo tuvugana n'umuyobozi w'ikoperative Bushayija Francis bivuga ko atigeze atorwa n'aba banyamuryango nawe agaragaza ko yasabwe kuyobora iyi koperative muri aya magambo hanyuma ubu umujyanama natowe mu kwezi kwa 10 mwaka 2021 nibwo njyanama zagiyeho nabwo mbisabwe n'abaturage rero iriya koperative igenda no kwemera hari inzego za leta hari n'inzego zitugenga nk'amakoperative RCL hari inzego z'imirenge inzego zo z'uturere kangoma na Kirehe yewe nari igitifu njya muri pension bwa uburenganzira bwanjye nagiye muri pension ku bushake mfite imyaka 60 ndicara maze umwaka ivyo byose rero ni ibintu nasabwe nababwiye ko nzabafasha muri imanda imwe hanyuma tugategura abandi bashobora gukomeza kuko nagiye muri pansiyo ashaka kuruhuka mu gihe tumaze dutunganya inkuru tukaba twaragerageje kuvugisha ubuyobozi bw'intara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda n'ubw'amakoperative mu Rwanda RCA bose baruca bararumira kuri ubu umuyobozi Bushayija Francis akaba ari muri njyanama y'akarere ka Ngoma mu gihe amabwiriza agenga amakoperative nomero 001 akarongo 2013 yo kuwa gatanu kuboza 2013 agiye nuko abagize inzego z'amakoperative n'abayobozi bakuru bazo bagomba kwitwara mu mirimo yabo mu ngingo yayo ya gatandatu ibibujijwe umuyobozi muri koperative agaka kayo ka 12 kutabangikanya mirimo y'ubuyobozi bwa koperative n'ubuyobozi ubwo ari bwo bwose mu nzego za leta aha umuntu akaba yakwibaza ni mpamvu ki bamutoye kuyobora koperative kandi afite izi nzego akuriye mu buyobozi bw'inzego za leta Urugero mu babajura bambuye ibyabarimo na Padre wa Paruwasi ya Nkanka uretse kugenda ku mugoroba atembera yagiye ahitwa kuri Karitasi ageze mu nzira ahura n'abantu bamutegera mu nzira bamwambura ibyo yari afite birimo telefone ndetse n'ibyangombwa bitandukanye bakora mu ruhago rwo hejuru kw'ikote bakoramo ibyangombwa bya moto ibyangombwa bya ngirangamuntu na permis n'amafaranga ageze ku 20,000 byawe birimo nyuma ariko bakajya bumva mfite amatelefone mu ikote urago rw'imbere no kubatizana ibintu byose ufite takana yo kumuri kubinyakira ikigo ndu mupadiri batavanga ni na padiri sha cyakora ntanyuranye n'aba baturage bavuga ko batarenza saa 12 za nimugoroba kubera kugira ubwoba ko bategerwa mu nzira bakabambura ibyo baba bafite ibyo ari byo byose ndetse iyo uwo bafashe iyo yanze kukibaha nta kindi bakora nyine baramukubita ndo kumukomeretsa saa 10 za mu gitondo harabo bari gutegera mu mayira nk'ubu bahari umukobwa aheruka gutegera hari hepfo baramukubita baramwangiza
kugeza nubwo yagiye kwa muganga yaramaze iminsi rwose n'imihogo yarafatanye amajwi adasohoka neza kubera ukuntu bari bamukubise ubujura bwo baraturembeje mu murenge wa Nkanka n'imbibi za Gihundwe ubujura baraturembeje cyane nta muturage ukigenda mu masaha arenze saa 12 mu muhanda kuko abajura bamutegeye mu muhanda bakamutemagura bakamucutsa twafite twose ibyo yavuye guhaha amafaranga yabafite telefone abajura bo bameze nabi cyane guhera saa 12 ntabwo wemere kwaca urumwe nubwo mwababiri barabafata bakabakubita ndetse bamwe bagiye bajya mu bitaro ngo harundi bafatiye munsi yo kwa padiri umudamu waruje gutura maturo barayamujyana icyifuzo cyabo bose no kubibaza bwashyira imbaraga mu kurwanya ubujura bukabije uko twifuza nuko bajya babafata bakaba intangarugero yagire n'umwe bababarira icyo cyatubera kiza tubona bwagabanuka umva cyakora iyo abasirikari babaga bari hano hafi ntabwo ubwo bujura bwakundaga kuhaba ubona sinzi icyakorwa nirondo sinzi niba ryabashobora kuko bagenda bacunga kandi ikibazo cyabo nuko bagenda kandi bitwaje nimbwa kuko ubona baturage biri kujya batera guhungabana icyakorwa nuko inzego z'umutekano nyine zabuhagurukira n'abafashwe icyo nacyo kirakomeye n'abafashwe ntibonge guhita barekurwa kuko nibyo baturage bavuga barafatwa bakarekurwa n'ubyarakabije birenze cyane rero ikintu twakifuza mwadufasha nk'abayobozi mwadufasha mukareba abana b'inzererezi badafite icyo bakora nimba mwababumbira ahantu hamwe mukabigisha imyuga bakareba nimba babona icyo bakora ku buryo batajya bashaka ibintu byo kwiba kuko numva ariwo mwanzuro mwadufasha agataho ngaho kuko abenshi n'imbura mu maro usanga aho mu muhanda nyine nta kindi babi bari gukora ni ugucuma utwo abandi bakatubiba gusa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkanka Ntivuguruzwa Gervais avuga ko bari gukusanya amakuru kugira ngo bate muri yombi abo bajura ingamba zo guhangana n'ubujura n'ababukora byo ni inshingano yacu nk'ubuyobozi twabanje kujya twibwira ko irondo ryacu rishobora guhangana nabyo ariko uko bitugaragarira ragende bigaragara ko harimo abajura bashaka gukoresha n'ubugizi bwa nabi bugera aho bushobora no guhohotera abanyerondo bacu ingamba ikomeye dufite rero niyo gukusanya amakuru ku bari muri ubwo bujura ndetse banabivanga n'urugomo ubu tukaba turugenda dukusanya amakuru yabo kugira ngo igihe nikigera tuzafatanye duhuze imbaraga tubavane mu bandi baturage si muri uyu murenge wa Nkanka hagaragara ubujura bukabije no mu mirenge ya Gihundwe na Kamembe buravuze ubuhuha Akimana Ernest BTN TV ku Nkanka mu karere ka Rusizi Zimwe mu mbogamizi bagaragaza ko baterwa n'abo bajura babugarije harimo n'inzara dore ko bavuga ko ntacyo basigaza inyuma ndetse ngo n'imyaka ikiri mu murima yaba yeze cyangwa siteze ngo bayiraramo bakayisarura inzara hanini ituruka ku bujura kuko urasiga umwumbati mu murima ejo wajya kuwukura mu gasanga bawutwaye umuntu arajya mu rutoki agasanga igitoki bagitemye nta muntu kirya igitoki nta muntu kirya umwumbati yewe yaba ufite isambu yaba udafite isambu twese dusonza kimwe kuko ufite isambu nawe ntabasha kubirya umujura abajura baratwisha baratuzengereje abajura baratuzengereje cyane ubujura usiga ikintu ugasanga barakikore barakijyanye ariko nyine nabo bajura baramutse banabafashe nta kintu babakoresha niyo babonye barabafunga ejo bakagaruka bakongera bakatwibana none bakaducucura burundu tugasigara kubusa abajura se iyo bwije barara mu mirima y'abantu n'amazu bitarana niwe ko bayapfumura hanyuma rero ubundi ibigori urabibona uko bimeze uko nguko bweza ari butoya ariko kubera ko nyiri umurima atarajya gusarura bakajyamo bagasarura mbere ye yazajya kureba icyari kirimo agasanga nacyo rero n'imitere y'ubujura niyo ngiyo dufite hano gusa nanone hari ibyo babona nk'igisubizo mu guhangana n'abo bajura dore ko hari nabyo byifuzo byabo basaba inzego z'ubuyobozi kuba babibafashamo cyagakozwe ni uko nyine abayobozi bahaguruka bakaducungira bakajya babafata bakanabahana bakabafunga
kuko nubundi baramufunga ntago yamara yukwezi cyangwa amezi abiri ahita ataha. Ikeretse nk'ubuyobozi bubigizemo imbaraga, umujura bajya bamufata bakagenda bakamuha igihano, nta kuvuga ngo baramujyana ku kagari bamugezeyo arareye ejo azagaruka. None se umuntu agiye umunsi aje akagaruka urumva icyaha yakereka, bivuga ngo nibura bagiye bakamukubita nk'ukwezi tutamubona, byaba byiza kurushaho. Ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugisha inzego z'ubuyobozi ngo twumve niba hari ingamba zaba zarafashwe mu guhangana n'abo bajura, dore ko ari nabyo byifuzo by'abo baturage, gusa ntibyigeze bidukundira, dore ko no ku rundi ruhande usanga abaturage bagaragaza ko umubare munini w'abimukira bagenda biyongera muri aka gace ndetse batazi n'inkomoko yabo, ari bimwe mu bishobora kuba intandaro y'ubwiyongere bw'abo bajura, dore ko bahamya ko ababiba badaturuka kure, ahubwo ari abaturanyi babo baba abantu umunsi ku wundi. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare.